Inyamaswa itukura, cyangwa se inyamaswa itukura ivugwa mu Byahishuwe, inyamaswa itukura ivugwa mu Byahishuwe igice cya 17, igeranwa n'iki se? Mu by'ukuri igeranwa n'iki? Icyo Bibiliya rero ibivugaho ni ukuvuga ngo inyamaswa itukura ivugwa mu Byahishuwe igice cya 17 igereranya umuryango, cyangwa se igereranya umuryango uhagarariye ibihugu byose byo ku isi, ufite intego yo gutuma byunga ubumwe. Ni ukuvuga ngo uwo muryango rero wabanje kwitwa umuryango w'abahanga, cyangwa se umuryango wabanje kwitwa umuryango w'amahanga, none ubu ngubu wita umuryango w'abibumbye. Mu by'ukuri rero, ibintu byagufasha kumenya icyo inyamaswa nyine itukura igereranya, ni ukuvuga ngo reka duhere hano hambere, birumvikana, reka duze ku iki gice cya mbere kugira ubashe kubisobanukirwa. Ni ukuvuga ngo umuryango ushingiye kuri politiki y'inyamaswa rero, mu yandi magambo, inyamaswa itukura rero ifite imitwe irindwi igereranya imisozi irindwi n'abami barindwi, cyangwa se ubutegetsi, birebana cyangwa se ubutegetsi mu by'ukuri mu buryo bugaragara. Sasa Bibiliya ijya ikoresha amagambo imisozi n'inyamaswa.